Ko biri hagati yanjye Tugiye nawe. kureba nyine nimba bitabaye. Ese si urugo rwacu abantu? Ariko si ugasanga abantu bose bavuga ibintu byose. Unsakuriza. Urwo ni urw'abagabo. Ugiye kubetinga wabimbwiye. Mbese ko urakaye? Ugiye kubetinga. Mbese ko byarangiye nyine, turabisubiza inyuma. Uzi n'ibibazo umuntu aba yifitiye. Nyine wirakaye. Umutima. Basi reka ngufate akavidewo, basi nzajye nkakwereka warakaye. Kuraho urumodoka rwawe hariya nigendere cyangwa ugonge. Ukuntu uri keza ariko, baby, mva nkubwire se. Mwambwira iki? Telefone se wayijyanye? Si umwe ngo ngure ibikoresho se? Nyine banza unyumve, reka n'igihe mba nshaka kubona warakaye. Sekera ndetse. Uzi ukuntu Ufite mbona? umwanya wo guseka. Uzi ukuntu iyo urakaye uba keza. Oh, this is my wife, baby. Gusa nyine nabibabwiye, mwa bapapa mwese mukazajya mubetinga. So ntabwo nzi ko nanjye batari guke batari bunangute nk'amajido noneho. Gusa abantu mubetinga ntabwo ari byiza, ntabwo umuntu abetinga ibintu yungutse, ntabwo na betinga ibyo afite byinshi, ahubwo abetinga wenda nk'inyungu y'ibyo yabonye yanabitse n'ibindi. So rero umujama nimba wiriwe wiyipondera sorry, nk'umuyede, urumva bakaguhemba ibyo bitanu cyangwa 3,500, ukabona yatereye yose uyajyanye muri betting. Guys, ntabwo ari byo. Abantu mukeneye utudege njya mbabona muri telefoni, harimo umuntu nzi ku kazi ukina akadege.